세 파티 셔마. 그 게임에 놀라면 뭐. 게임에 대한 존재에서 게임인 지고 쇼프라니스에 주세요. 가리부 사람 내나지. Najihisi kuwa na furaha mingi. Nakosa mahali pa kuanzia. Tuanze. Somo la Mungu. Acha tusome neno la Mungu. Haleluya. Amen. Somo tangiriro. Tutasoma kitabu cha Mwanzo. Chepanda tu. Sita. Unaweza kusoma neza. Tusome leo chepanda tu. Ngoja tano. Sita aya ya tano. Kese kuche paka haya sisi tusome kwa kiruga atano kweza kuche kandi uiteka aona yuko Yesu za watu zari michane mwisi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose uiteka yicuza yuko yaremye abantu mwisi bimutera gahinda umuti uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye batseme mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere kuko nicujije yuko nabireme ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Haleluya. Amen. I'm going to go to the house. Ariko hari hakujya ha bizoroshye komeze kwaseke kujya gitore niko kuzima mu bwoko ya udafite itore no kituriho kituriho. Haleluya. Amen. Itorero uko mubona turi gutyo nta kindi ukintu kiza mu buzima kitu tudafite ni notorero kituriho. Haleluya. Amen. Nafashije mukanegeka inza mvugira mu bungere abari hehe bose bakuru pepo y'ikizina mureke mvuge hari ikibazo ndi munyumva. Haleluya. Amen. I'm going to go to the house.
Amen. Hallelujah! Where was the Lord? Ariko uri ku mugambi w'Imana
niba utari ku mugambi w'Imana ufite ibibazo ha muhemuja ni mu muriro keretse ufite ima keretse umuntu uri ku isezerano ry'Imana ariko niba ugiye mu kiga ukamubwiye hanze mu kiga uzobora simba cyo yise ariko ndavuga ku Imana ni mu kuvuga haleluya amen Hallelujah.
Amen. Ika kuba ngo baregiye baragaru. Ahubwo abanzi banyu barashize. Ika mivuga kimwe kukini. Uko Imana yavuze imurenga itaziba. Amen. Imana. Haleluya. Amen. Nashimi Imana ko yakinguye imiryango.
Haleluya. Amen. Zamuri mani. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwanza wa furanga nasi.
kinigi hata kumugukora imese ishamba kurindi nigihe cima sigihe cyo kurenza aho barengeje ubwoko bwaciye mugezi n'amagambo bagiye baca hejuru muri hano ariko babonye ibintu bikomeye babonye ibintu bikomeye we haleluya tugiye kuvuga ijambo kumvira ijwi ry'imana haleluya dupfuye kutumva ijwi ry'imana kutumvira icyo imana idusaba kutumvira icyo imana ivuga aho tugeze ibibazo twagize n'irikundo tutumvira iryo jambo tugiye kuvuga umutwe w'ijambo haleluya none abakristo bazakura ryari utagitegeka ko bakubwira tuvuga icyaha cyawe waba urakara kandi ijoro niryo rigushaka kuko murabira ngo twe twananirwa gushekereraga si ifaranga se abandi bari gushaka twe twananirwa kuzishaka hari uzi uzanga se kunanirwa kuzishaka ngo namba mbashekerera hano izo ni amavu gagwa ngo ni ukuri siko nahamagara amen wanasifiwe mana yo kubamiwe niyo gukunda ntishaka kuzarimba haleluya uti murana mara wa none ishaka ngo intama zigaruke mu ruhongore haleluya haleluya kumvira ijwi ry'imana wanasifiwe basomye hano mu itangiriro ngo witeka nari nateguye irindi jambo ariko narihawe ya munani hari irindi nakomeje gusoma ndanaryandika ahantu ariko nasenze numva rino jambo umaze kurivugaho kenshi numva ariko ukanyoboye kuvuga hari impamvu yacu haleluya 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 alingi zambezi munani munuzi ase ndona kona baindo weni ukundi nk'umugeni mugeni yagiraga icyumweru agasohoka yirabura agasohoka yabaye inzobe siko mezi munani ndi munzu utabona izuba Alleluia. Amen. Wanasifu. Amen. Kundi ni kujima. Haro mukozi w'Imana wumvi Imana mu gihe kigoye. Yeah. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi imutera agahinda mu mutwe Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye batembe mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga zo mu kirere kuko nicuje yuko nabiremye ariko Nowa agiremesha Uwiteka amen
Ndagenda neza ndahagarara gusimana icyo yakoreye
Abantu bamuseka abantu bavuga abantu bavuga ngo nagasaza kacyananikiwe
na mirongo ni kubaka bizabirusha siko kubaka bizabirusha ariko yari ihanganye yari yumvise ko imana yavuze arubaka arubaka abantu bamuseka ngo arangize icyo imana yamubwiye kirangije imana iramubwira ngo mukozi wanje mwiza zana abahungu bawe batatu n'abakazana bawe mwishire haleluya imuha otorite itegeka inyamaswa zose inyamaswa zose ziraza haleluya yari afite itegeko yari afite otorite yo guhamagara inyamaswa haleluya yari afite imbaraga bwana asifiwe musaza w'ubashima ategeka inyamaswa ziraza zihagarara ndabona bamwe bunamye abandi kubarakirisha abana cyangwa uy'imana utatekubwiye kuko umutima wawe warumye ntacyo bikubwiye mana w'ijambo ry'imana usibu za nyamaswa zose ngo zize umukozi w'imana imana yari yamubwiye ngo hijire ikigabo n'ikigore haleluya tugire haleluya wanazemewa iramubwira ngo mbwire ikigabo n'ikigore byinjire hari ikintu cyantangaje umuryango wa Nowa kubwo gukiranuka kwa Nowa umuryango waratabara wanasifiwe batu wanasifiwe nusenga imana ukubaha imana uruzaro rwawe rwose ruzaro abe naho mwoje ukubi wanasifiwe muhebera yarapfuye yari uruzitiro rw'urugo rwawe yamaze kugenda arashira ariyo mbwirwa amakuru n'umukozi w'imana uri hano yerekanye masengesho yawe no kubaha imana kwawe kuzotira urugo rwawe haleluya muzehe Nowa abahungu biwe bibiliya ntiyigere ivuga ko bari abakirisitu abakazana biwe bibiliya ntivuga ko basenze ariko kubera muzehe yubashye imana yumvira ijwi ry'imana abakazana biwe baraza n'abahungu biwe batatu baraza barinjira inyamaswa zose ikigabo n'ikigore byashyitse imbere ya Nowa birakiza haleluya natekereje iyo sinema ukuntu inyamaswa zaje zipanga imbere y'umukozi w'imana zamaze ati umwami Yesu nk'umuntu kuko inyamaswa yari ihari ipusi yari ihari utekereza ipusi n'imbeba imbeba yazije guhunga hanyuma inyama kose karahunga amaze kumira Yesu ubaha imana birakomeye za ndeba iyo sine wanasifiwe yazigira gutya amego yari yashize baza binjira mu mbuge bose bakiriye haleluya ngo binjire zose ngo bimare kwinjira imana ibwira Nowa ngo winjira n'umuryango wawe ngo bamare kwinjira imana irakira babandi basekaga imvura iratangiriramo batangira kuvuga ngo birashoboka ko bya bintu muzehe yabuze byoba ari byo imvura iratangiriraga imvura iragwa imvura iragwa imisozi itangira kurengerwa abazi koma batangira koma abantu batangira gupfa inyamaswa zose zirapfa ibyo byakize ni ibyo imana yitoranyirije kugira ngo izongerire iminsi haleluya haleluya imisozi ngo irengerwe abantu bazi koga baratangira baroga baroga baragiye ati turebe ko Nowa yadukingurira ntitwumvire imana ariko reka tugerageze twebwe twabashije koga tubwire Nowa turebe ko yadukingurira ngo baragenda barakomanga baravuga ngo muzehe Nowa dukingurire ngo arababwira ngo ntabwo ari njye wakinze n'imana yakinze bararimbuka barashyira kubera batumvise iby'imana bari babwiye
Butumwa bw'Imana turi mu kubitera imigeri. Umubura w'Imana waje kubwoko bwacu inshuro zitabarika. Iriya misozi yaciyeho umuburo utagira umubare. Iyi ntambara iza guturika hariho ngo abagore batatu babashi baje baravuga zose baravuga ngo izi nka mwishingikirije ngo mugiye kuzibura zose. Babuze amagambo menshi habuze n'umwe wihana. Baravuga ngo turaba tutarika neza ku mushasha ngo muzabone ikizabo. Ubutumwa bw'Imana buri mu kuza bakakubwira ngo rekereza aho urimo ibyo urimo rekeraho warinangiye umutima wawe. Ufite umugambi mubi wo gusenya itorero.